Amazi n'ubuzima. Abanyarwanda bagerwaho n'amazi meza bageze kuri 84% n'ibice 8%. Bivuze ko hari abandi basagaho gato 15% bakeneye amazi meza. Leta y'u Rwanda n'abafatanyabikorwa bayo bari gukora ibishoboka byose kugira ngo amazi meza agere ku Banyarwanda bose. Umwe mu mishinga ikomeye y'amazi n'isukura ni LV Watson. No mushinga w'umuryango w'Afrika y'Uburasirazuba uri kugeza ibikorwa by'amazi meza n'isukura mu bihugu bitanu biri mu kibaya cy'ikiyaga cya Victoria. Inganda eshatu z'amazi n'inganda eshatu zitunganya imyanda zubatswe mu turere dutatu tu Rwanda zitwaye miliyoni 15 z'amadolari ya Amerika. No mushinga munini uje gukemura ibibazo by'amazi n'isukura byagaragaraga muri utwo duce. Gafish Klema, umuhuza bikorwa w'umushinga LV Watson, aragaragaza incamake y'imiterere y'uyu mushinga. LV Watson bikaba bisobanura Lake Victoria Water Supply and Sanitation, akaba ari umushinga wa East African Community uterwa inkunga na African Development Bank. Uyu mushinga ukaba ukorera mu bihugu bitanu byose bya East African Community. Buri gihugu kikaba gifite imijyi eshatu, ndetse mu Rwanda uyu mushinga ukaba ukorera mu mujyi wa Kayonza, Nyanza na Nyagatare. Uyu mushinga wajuje uje gusubiza ibibazo bijyanye na MDGs, intego z'ikinyagihumbi, ko buri muturage ndetse na EDPRS2, ko buri muturage agomba kuba afite amazi muri 2017. Mu turere tugerwamo n'uyu mushinga wa LV Watson, ibice by'ingenzi bigize uruganda rw'amazi biriho amazi afatirwa uruganda nyirizina ruyungurura amazi n'ikigega kibikwamo amazi yayunguruwe. Inganda zitunganya imyanda zirimo ibice bibiri nyamukuru, birimo igice gitunganya imyanda iva mu ngo naho gutunganyiriza imyanda iva mu misarani. Reka noneho turebe ku gice kirebana n'inganda z'amazi. Izi nganda eshatu z'amazi zizatanga metero kibi 10,240 buri munsi, metero kibi 540 buri munsi ku ruganda rw'Inyanza, na metero kibi 2,800 buri munsi ku ruganda rw'Ikayonza, ndetse na metero kibi 2,400 buri munsi ku ruganda rw'amazi rw'Inyagatare. Izi nganda zije ari igisubizo kuko ikigero cy'abaturage bafite amazi mu turere dutatu turimo uyu mushinga, ni ukuvuga Kayonza, Nyagatare na Nyanza, kiri hagati ya 64% na 77%, mu gihe intego y'igihugu ari ukugeza amazi meza ku baturage bose. Abaturage b'i Nyanza, Ikayonza n'Inyagatare bagaragaza ko bishimiye umushinga ubazaniye ibisubizo. Oh, tuzabyakira neza cyane. Tuzabona ibyo twakoraga ntitubigereho, ibyinshi tuzabigeraho. Kubera ko amazi tuzaba tuyabona bugufi. Niba umwana yagombaga kujya kuvoma akajya kwirirwayo, mu kuvoma ari ukutega amazi gitonyanga, hari abana benshi, hari abantu benshi, kandi hari imirimo myinshi bikenewe mu rugo. Amazi kugira ngo tuyabone aratugora cyane. Twagira ngo rero natwe nko mu iterambere mwaduteze imbere natwe tukayabona. Aduhindura kuko umuntu azaba ashyikiriye amazi hafi. Mwebwe ni mwebwe dufiteho amakiriro yo kugira ngo tubone amazi. Bizaba bidufashije ko tugomba ko kugira ubuzima bwiza. Iki gikorwa turacyakira cyane bitewe n'uko twari dukeneye amazi mu karere ka Kayonza, amazi tuyakeneye cyane kuko byari ikibazo kugira ngo tubone amazi ugasanga turayakura kure, kuvuga ngo nayabonetse ugasanga araduhenda kugira ngo uzabone amazi ugasanga ni ikibazo. Gusa turishimye kuba tubonye iki kigega kigiye kuduha amazi akajya mu baturage hirya no hino, hirya mu tugari ugasanga abaturage babonye amazi meza afite isuku. Nk'ubu amazi twabonaga ni amazi mabi cyane. Uruhande runini rw'abantu ba hano kuri Mukarange nta kindi gikenewe nk'aya mazi. Ibikorwa remezo byari bikenewe ni ibi ngibi, ari nabyo bigaragaza ubuyobozi bwiza bwa wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Uruganda ruzadukora amazi meza twishimiye, mbega azi igihaye amazi kabisa. Nta wari uzi ko ibi byabaho. Mbese urebye buriya ni nk'Imana buriya yabikoze. Reka noneho tubatembereze mu nganda nyirizina mu turere tunyuranye. I Nyanza, uruganda ruhasanzwe rwatangaga metero kibe ziri hagati ya 800 n'1,000 buri munsi, rukaba rwongerewe ubushobozi.
kurwongerera ubushobozi biratuma rutanga metro cube zisaga 5,000 buri munsi. Urugomero rwa Bishya Dam ruzafasha uru ruganda ruri impanga kubona amazi kabone n'iyimvura yamara imyaka 3 itagwa. Ikigega cyarwo gishobora kubika metro cube 2,000. Usibye gukemura ibibazo by'ibura ry'amazi mu mujyi wa Nyanza, inyungu z'uru ruganda zizagera no ku baturanyi biruhanga. Gafish Krema, umuhuza bikorwa wa LV Watson arasobanura. Uganda LV Watson ije kwagura uruganda rwari ruhasanzwe. Uruganda rwari ruhasanzwe rwayunguraga amazi angana n'ibihumbi 800 kugeza ku 1,000 bya metro cube buri munsi. Ariko uru rushyashya turimo twubaka ruzayungurura amazi angana n'ibihumbi 540 buri munsi. Urumva ko ruje rwikuba 5 ku rwari rusanzwe. Ni ukuvuga ngo urunguru turimo twubaka ni rwo ruzaha amazi umujyi wa Nyanza, naho urwari rusanzwe amazi tuzayoborera mu mujyi wa Ruhango. Ikigo gishinzwe amazi n'isukura WASAKE gisanga uyu mushinga uzafasha kugera ku ntego y'uko Abanyarwanda bose babona amazi meza. Ubu Nyanza iri ku kigero cya 76%. Rugero Zalamada, umuyobozi w'ishami rya WASAKE mu karere ka Nyanza, agaragaza uburyo uruganda rushya ruzanye amahirwe menshi. Baramuka bashyizemo amazi n'ubufata buguzi ziyongera. Ariko tugende kuri uru ruganda rwa rusanzwe rwa mbere turamutse dushyizeho cyatse kwa abaturage bandi amazi ashaka kutubona makeye. Tubatubona rero ko ari inyungu ikomeye ikigo cyacu n'abaturage batuye mu mujyi wa Nyanza ndetse no mu nkengero zabo, kuri mushinga uzatuma babona amazi menshi ahagije kandi na rya saranganya ntirizabeho. Tuva i Nyanza twerekeza i Kayonza, aho uruganda rushya ruzafasha abaturage babarirwa mu 90% bo mu mijyi ya Kayonza na Rwamagana. Ibice by'uru ruganda bifata amazi bikanayayungurura biri Rwamagana, ahasanzwe uruganda rugaburira umujyi wa Rwamagana rwubatse ku kiyaga cya Muhazi. Kuki uru ruganda rw'amazi agenewe Abanyakayonza rwazanywe i Rwamagana? Nibyo umuhuza bikorwa wa LV Watson Gafish Krema akomeza asobanura. Uru ruganda akaba ari uruganda ruza treatinga amazi angana na metro cube 2,800 buri munsi. Nkuko wari ubivuze ati bamwe bavuga yuko ari Kayonza abandi ati ni Rwamagana, ariko mu by'ukuri uruganda twarujyanye ahantu dushobora kubona raw water. Ngira ngo murabona yuko ahangaha turi kuri Lake Muhazi, akaba ariho tuvana amazi yo kugira ngo tuyungurure tubashe kubona ayo guha abaturage. Uru ruganda rero nubwo tuvuga ati ni urwa Kayonza, ariko ntabwo ari Kayonza gusa nkuko rushobora gusupplyinga na Rwamagana. Urabona ko rusa nkaho ruri hagati, ariko cyane cyane rwaje ahangaha rugenewe umujyi wa Kayonza, nkuko Kayonza niyo yari ifite ikibazo cy'umwihariko kandi gikomeye kandi cy'ingutu mu bintu bijyanye no kubona amazi asukuye. Uruganda rusanzwe i Muhazi rutanga metro cube 2,400 buri munsi. Urushya rwitezweho kugaburira Abanyakayonza ruzatanga metro cube 2,800 buri munsi. Ikigega cyubatse mu Karange muri Kayonza gifite ubushobozi bwo kubika metro cube 1,000. Bayingana Gaspar, umuyobozi w'uruganda rwa Muhazi, na Gatela Silva, umuyobozi wa WASAKE ishami rya Rwamagana na Kayonza, bagaragaye ibibazo byari bihari bigiye gukemurwa n'uru ruganda. Igisubizo cyo kirahari kuko ntabwo twari dufite amazi ahagije abaturage, aricyo twitaga rationing program, kubaha amazi mu byiciro. Wenda ugasanga nk'umuturage abonye amazi rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru, ariko uru ruganda nirwuzura azajya abona amazi buri munsi buri saha. Uko ashatse kubona amazi afungura robine amazi azi. Urumva harimo itandukaniro. Turabona ari umushinga mwiza kandi uzadufasha, kuko dufite ikibazo gikomeye cyane cyo guha amazi mu bice bya Kayonza. Umujyi wa Kayonza n'inkengero zawo kuko nta mazi bagiraga amazi make cyane, babonaga metero 300 ku munsi. Ariko kubera umushinga nyine dutegerejeho uzava wa LV Watson uzaduha metero 2,800, turabona uzahaza umujyi wacu wa Kayonza kuko bakeneye nibura nk'1,600 cyangwa 800 kubera
uko bangana. Ingo zifite amazi meza muri Kayonza ni 4000, mugizi yafite muri Rwamagana ari 6000. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari zindi ng'2000 zizahabwa amazi muri utwo turere. Reka twerekeze ni Nyagatare, ahubatswe uruganda rwitezweho metero kibi 2400 buri munsi zizafasha gukemura ikibazo cy'amazi ku baturage b'umujyi wa Nyagatare bubasaga 40,000. Amazi uru ruganda rutunganya afatirwa ku mugezi w'umuvumo. Ikigega cyo gifite ubushobozi bwo kubika metero kibe 800. Uru ruganda rwitezweho gufasha cyane akarere ka Nyagatare kongera umubare w'abaturage bafite amazi, dore kuba bafite amazi meza ari 64%. Mukiza Anacle, umuyobozi wa WASAC ishami rya Nyagatare, aragaragaza uburyo uru ruganda ruje ari igisubizo. Ya abaturage muri rusange ba Nyagatare, cyane cyane muri uyu mujyi, turababwira ko bashonje bahishiwe. Igisubizo cyaje kuko babandi twajyaga duha amazi rimwe ku munsi cyangwa se rimwe mu minsi ibiri, ubu noneho bazajya bajya babona amazi amasaha 28 kuri 28, kubera ko uruganda ruri hafi yabo, kuba ngo amazi azaza bageraho noneho atageze urugendo runini cyane, kuko ubundi amazi twabonaga yaturukaga mu birometero byinshi, turukaga mu birometero nka 50 kugira ngo agere hano mu mujyi wa Nyagatare, ayandi agaturuka mu birometero 70 kugira ngo agere mu mujyi wa Nyagatare. Ako noneho kuba uruganda ruri hano mu birometero bitare hejuru ya 2, umva ko amazi bizatworohera kuyageza ku baturage kandi mu buryo bwihuse n'amasaha menshi. Ngiyo ishusho y'igice kireba inganda z'amazi mu mushinga LV WATSAN. Ariko nk'uko twabibabwiye, hari ikindi gice gikomeye cy'uyu mushinga cy'inganda z'isuku n'isukura aricyo tugiye gusorezaho. Iki ni igice cy'inganda zitunganya imyanda zirimo bice 2 nyamukuru, birimo igice gitunganya imyanda iva mu ngo n'igice gitunganya imyanda iva mu misarani. Nizo nganda za mbere zifite ikoranabuhanga ryo muri ubu bwoko zubatswe mu Rwanda, zije gukemura ibibazo byagaragaraga mu micungire y'imyanda mu Rwanda. Ubundi uru ruganda rutunganya imyanda rukora rute? Gafish Crema aratunyuriramo. Aho twahereye rero twaberetse ibijyanye n'amazi ariyo wota muri uyu mushinga, ariko noneho tugeze no mu bikorwa bya sanitation. Aha ngaha rero turi hakaba araho twita landfill. Hano nanone tukaba turi muri Kayonza, hakaba araho twita muri landfill, ariko hakaba aho gukorera ibijyanye no gutunganya imyanda iva mu musarane, ariko ndetse hakaba naho gutunganya imyanda iva mu ngo. Ni ukuvuga harimo ibice 2, igice cya mbere ni landfill, igice cya kabiri ni fecal sludge treatment plant. Wenda ngerageje kubanyuriramo uko mwabonye twinjiye iriya niyo gate. Noneho iyi modoka ije izanye imyanda ivuye mu ngo, iraza ikaza muri iyi nzu mureba haruguru ahangaha, ariho bita sorting area. Iyi sorting area rero ikifasha nuko imyanda iyigeze ahangaha bayivangura, imyanda ibora bakayishyira ukwayo n'imyanda itabora bakayishyira ukwayo. Imyanda itabora bikurikiranyije nuko imeze, hari gutwikirwa hepfo ahangaha ho twita incinerator, naho gutwikirwa imyanda tuvuge iva nko kwa muganga n'ahandi. Ariko noneho ya myanda ibora tuyishyira haruguru ahangaha muri ibi byobo 2 ukuri mubibona, muri icyo bita za cells. Uko igihe kigenda iyo myanda ibora igeraho ikabora ikazana ibintu bijyanye n'amazi, noneho ayo mazi hari za pipe zirimo, izo pipe zirazana ayo mazi zikayajyana, ayo mazi yanduye zikayajyana muri aka kazu mubona hepfo ahangaha, niko bita akazu karimo system ya lameda. Iyo system ya lameda bashyiramo imiti kugira ngo iyo miti ize kugabanya ubukana bwa ya mazi, nkuko aba yanduye cyane mbere yuko ajya mu cyobo rusange gituma amazi ajya mu butaka. Ariko noneho hari n'imyanda iva muri mu misarane, nkuko twavuze iraza hariya ikinjirira hariya muri entrance, hano hazajya gahanda inyuma haraho dufite icyo bita receiver chamber, aho iyo myanda bayisuka noneho system ya treatment igatangira, hariho za pompe ziyizamura zikazamura muri icyo bita centrifugal system, noneho yamara kuva muri centrifugal system amazi akajya ukwayo, ndetse n'icyo bita sludge kikajya ukwayo, ibyondo by'uwo mwanda wavuye mu musarani, noneho ibyo byondo bikaza bikumukishirizwa muri ibi bizu ubona by'umweru aribyo bita greening house. Iyo bimaze kumaramo igihe nk'iminsi 3-5
biba bimaze kuma noneho bakaba babikusanyiriza ahantu hamwe ibyo bakusanyirije ahantu hamwe biba bimeze nk'ifu bikaba bishobora gukoreshwa mu bintu byinshi bitandukanye bishobora gukoreshwa nka fuel hashobora kuvamo aya makara mubona batwikisha amatafari cyangwa se batwikisha mu nganda ya mu ruganda rwa sima cyangwa se bakabikoresha nka fertilizer ifumbire abahanga mu kubaka izinganda bavuga ko zizatanga igisubizo bagendeye kari ikoranabuhanga ryanakoze mu bindi bihugu nk'ubuhinde Umeshpande ukuri ibikorwa byo muri Kayonza bya societe y'ubwubatsi Angelic International yubatse izinganda nibyagarukaho See my company is based India based company we have head office in India we are using the same technology in India many places Urabona societe nkorera ifite ikicaro mu Buhinde dukoresha ikoranabuhanga nk'ere mu bice byinshi mu Buhinde nubwa mbere ikoranabuhanga rigeze mu Rwanda umushinga nk'uyu tufite ahantu hatatu mu Rwanda Kayonza Nyagatare na Nyanza birumvikana n'ibitanga umusaruro mwiza bizagera no mu yindi bijye mu Rwanda ku bijyanye n'imikoreshereze y'imyanda izakemura ikibazo cy'ifumbire bakeneye And the farmers' fertilizer availability of fertilizers, this purpose will be solved by this. Izinganda zifite ubushobozi bwo gutunganya imyanda ibora n'idashobora kubora. Mbega zishobora gutunganya ya myanda yo kwa muganga n'indi myanda itabora ubundi byagoranaga kubona hishyirwa. Ibi bitanga amahirwe atuma isuka isagamba ndetse izo nganda zikanatanga amahirwe yuko ibyari imyanda bihindurwamo ifumbire ikenerwa n'abahinzi. Ifumbire nitangira kuboneka ivuye muri izi nganda, inzego zibishinzwe zizicara zigena igiciro iyo fumbire igurishwaho. Ukurikije uko izi nganda zubatse umubare w'ibyumba byumukirizwamo imyanda iva mu bwiherero ugendanye n'umubare w'abatuye umujyi muri Nyanza ibi byumba byitwa greening house mu rurimi rw'icyongereza ni bitatu Kayonza ni bibiri mu gihe Nyagatare ari kimwe icyumba kimwe gishobora gutunganya icyarimwe metro kibi 10 izi nganda z'isuku n'iz'amazi ni ibikorwa bikomeye bizaniye abaturage igisubizo abaturage basabwa kubibungabunga kandi bakabibyaza umusaruro nk'uko gafish claim muhuza bikorwa umushinga LV WATSAN asoza bivuga uyu mushinga rwose ngira ngo ubu ngubu nabivuga ntabwo nabiteganya mu gihe kizagera ariko uyu mushinga nk'uko ubibona n'umushinga usa nkaho umaze kugera ku ntego wihaye nubwo tutari twatangira guha abaturage amazi wenda guha abaturage amazi biri buze nko mu kwezi kumwe n'igice cyangwa se abiri ari imbere ariko n'umushinga nyirizina navuga umaze kugera ku ntego zawo ku buryo ki ari n'ibindi bihugu dufatanyije bose baza kureba aho tugeze bagasanga ni ntangarugero ndetse no mu bindi bihugu ni umushinga mwiza cyane ni umushinga uje kunganira imijyi yacu nk'uko nayivuze Nyanza Kayonza Nyagatare mu bushobozi bwo kwihaza mu bijyanye n'amazi ndetse n'isuku n'isukura ni ugushishikariza abaturage kugira ngo bumve ko hari umushinga ugiye kubaha amazi kandi barabizi ndetse no kubaha no guha abaturage ahantu heza hazajya hatunganyirizwa imyanda yo mu ngo yaba iyo mu musarane cyangwa tese ya yindi y'ubuzima bwa buri munsi tukabashishikariza kugira ngo amazi namara kugera mu mpombo bose babandi batari bafite amazi batangire biyandikishe ku buryo ki amazi namara kugeramo ubuyobozi bwa WASAC bumaze kubabwira ati ubu ni mutangire mukore za connection icyo gihe bazaba bari tayari batavuga te nta bushobozi buhari ariko bose bashishikariza kugira ngo aya mazi namara kuboneka bose bazaze gufata za connections ikindi narenzaho nk'ukuntu mubibona nugushimira igihugu cyacu ntabwo biba byoroshye kubona ubushobozi bwo kubaka inganda nk'izi ngizi ibikorwa remezo mwese mwabonye guhera ahangaha Nyagatare ukamanuka Kayonza ukamanuka Nyanza ngira ngo nababwiye yuko Nyanza tuza uruganda turimo twubaka ruzaba rufite ubushobozi bwo gutunganya metro kibi 540 buri munsi Kayonza uruganda turimo twubaka ruzaba rufite ubushobozi bwo gutunganya metro kibe 2800 buri munsi naho ahangaha Nyagatare uru ruganda ruzaba rufite ubushobozi bwo gutunganya metro kibe 2800 buri munsi
So nta kindi nakora rero usibye gushimira inzego zose z'igihugu cyacu mu bufatanye twagiranye kugira ngo uyu mushinga ubashe kujya mu bikorwa. Kadushimire nyakuba Perezida wa Repubulika udahwema gutekereza iki gihugu cyacu uko kizaba kimeze ejo n'ejo bundi kugira ngo abaturage babashe kubaho mu mudendezo ufite umutekano ufite ubuzima abaturage bafite ubuzima buzira umuze. Leta y'u Rwanda ifite intego yo kugeza ku Banyarwanda amazi meza ku kigero cy'ijana ku ijana. Umushinga LV Watson watangiye muri 2014 ukabuganye ku musozo muri 2017. Twibutse ko size hubatswe inganda eshatu z'amazi n'eshatu zisukura muri Nyanza, Kayonza na Nyagatare. Mwakoze cyane kudukurikira, mwari kumwe na Peter Muyombano.